ntago ntuye Rusinzi muri iyi minsi ndi Kigali kandi ahantu ntuye hegeranye na Rusororo ni muri Rusororo noneho yarambyukije mbona ko tugiye ku marimbi ya Rusororo tugeze Rusororo ku marimbi nibwo yambwiye ngo Anatoli aha hantu hari abantu benshi baharyamye baharuhukiye arambwira ngo abakomeye n'aboroheje baraha hantu ariko arambwira ngo hari abantu uyu munsi wa none bakiyumvamo ko bakomeye ndagira ngo ngutume ku bantu bose biyumvamo ko bakomeye ndagira ngo ngutume ku bantu bose biyumvamo ko boroheje arambwira ati abo bantu rero bose ngiye kugutumaho rindira mukanya hari icyo ugiye kubona nagiye kubona mbonako haje korari ubwo duhagaza aho hafi ya marimbi mbega iruhande rwa marimbi Rusororo mbonako haje korari iyo korari ntaho ndigera mbona korari mu Rwanda maze kwazunguruka nagengera hirya no hino ariko ntaho ndigera mbona iyo korari iyo korari yari yiteguye ifite ibikoresho byiza kandi ari korari nziza ariko korari ntabwo ndigera nyibona iyo korari arambira ngo iriya korari igiza hano ije kwakira umuntu umwe witwa umukristo watashye arambira ngo mujya muvuga ngo uyu muntu yatashye aba yapfuye y'umuntu yavuye mu mwuka aba yapfuye ariko uwo twaturi kumwe arambiye ngo abantu bapfana abapagani ariko umukristo we arataha ntabwo umukristo ajya apfa iyo yatashye rero iyi korari niyo igiza kumwakira kanizere ko mumeze fresh nizere ko mumeze neza mushimanya gasani cyo bitandukanye mudukurikiye muhereremo abari mu Rwanda abari hanze y'u Rwanda abihugu bitandukanye no kumigabane itandukanye nizere ko mumeze neza abatameze neza mwihangane gusa mwikomeze kuri nyagasani Yesu cyangwa se Yesu yaterwa nuko bivuga musenga imana ikemura ibyananiranye byose by'amahanga yananiwe by'imiryango yananiwe aho waburiye ibisubizo hose wagerageje kubishaka birashoboka ko wabihaburira ariko mu mana ntago hajyabura igisubizo gusa n'abantu tutazi gutegereza babona byanzu kwibwira ko byaheze nari gutegereza byakunaniye senga rero kugira ngo bigende neza kuri screen zacu mu kubona mu gabo tugiye kuganira n'umukozi w'Imana agiye kuduha a message yihutirwa Imana yamushyize ku mutima kugira ngo ayibwiye isi yose cyangwa se abashaka kugandukira no kugandukira no kumvira Imana sinzi ikintu biragenda ariko nashaka kuyiha abantu nyine bamenye kubana n'Imana neza uko bikwiye bamenye iki bashakaho byose reka tumuhe umwanya tutaza kuvugira muri message cyangwa se tutaza kuvugira mu cyifuzo Imana idushakaho reka tumuhe umwanya atubwire tubahaye umwanya rwose mwabwira abadukurikiye murakoze cyane ni Kontagora Anatoli ndi umugabo ndubatse mfite umugore umwe n'abana 9 rero nsengera muri ADPR umukristo nsengera muri ADPR ndakishijwe rero Imana yambaye message ngomba kugeza ku bantu bayo nta muntu uriho ku isi utari uw'Imana abantu bose n'ab'Imana kuko nagiye mbivuga muri message zindi zagiye zitambuka rero navuze ko abantu bagiye bafite impano zigiye zitandukanye ariko ngewe iyi Imana yampaye niyo uko ndyama nkabona umuntu aza akambwira ngo byuka tugende nkwereke nkabona ko ambyukije nkabona ko tugiye ariko nubundi ubwomba ngisinziriye nkabona ko tugiye ni muri ubwo buryo rero umuntu yajemo ankomanga harambwira ngo byuka tugende mbona ko tugiye i Rusororo muri iyi minsi ntago ntuye Rusinzi muri iyi minsi ndi Kigali kandi ahantu ntuye hegeranye na Rusororo ni muri Rusororo noneho yarambyukije mbona ko tugiye ku marimbi ya Rusororo tugeze Rusororo ku marimbi nibwo
yambwiye ngo Anatoli, aha hantu hari abantu benshi baharyamye baharuhukiye. Arambwira ngo abakomeye n'aboroheje bari aha hantu, ariko arambwira ngo hari abantu uyu munsi wa none bakiyumvamo ko bakomeye. Ndagira ngo ngutume ku bantu bose biyumvamo ko bakomeye. Ndagira ngo ngutume ku bantu bose biyumvamo ko boroheje. Arambwira ati abo bantu rero bose ngiye kugutumaho, rindira mu kanya hari icyo ugiye kubona. Nagiye kubona mbona ko haje korari. Ubwo duhagaza aho hafi ya marimbi, mbega iruhande rw'amarimbi rusororo, mbona ko haje korari. Iyo korari ntaho ndigera mbona korari mu Rwanda, maze kwazunguruka nagengera hirya no hino, ariko ntaho ndigera mbona iyo korari. Iyo korari yari yiteguye ifite ibikoresho byiza kandi ari korari nziza, ariko korari ntabwo ndigera nyibona. Iyo korari arambira ngo iriya korari igiza hano ije kwakira umuntu umwe witwa umukristo watashye. Arambira ngo mujya muvuga ngo uyu muntu yatashye aba yapfuye, y'umuntu yavuye mu mwuka aba yapfuye. Ariko uwo twaturi kumwe arambwiye ngo abantu bapfana abapagani, ariko umukristo we arataha, ntabwo umukristo ajya apfa. Iyo yatashye rero iyi korari niyo igiza kumwakira. Nagiye kumva numva ya korari iteye indirimbo iraririmba. Ikimara gutera indirimbo iririmba, ngiye kubona mbona ko bazanye umuntu nyine watashye, mbona ko haje abantu bazanye umurambo bararirimbye, baririmba indirimbo. Iyo ndirimbo ntaho ndigera nyumva. Bakiriye uwo muntu bararirimba, muri kwa kuririmba kwabo nkajya numva aho turi hari gutigita. Noneho ngiye kumva numva arambwiye ati rero bariya bashiriweho kugira ngo bakire umuntu, aba nibo bashinzwe kwakira umukristo watashye. Ati kandi ntibamwakira hano gusa, buriya baje kumwakira hano, ariko barajya no kumwakira ahandi. Ariko umupagani wapfuye we ntabwo iyi korari igiza kumwakira, ahubwo haba hatuje. Ati nubwo wakumva bari kuririmba, ariko buriya haba hatuje, ntabwo iyi korari ihahinguka. Rero arambwira ngo ngiye kugutuma ku bantu. Ndabagutumaho gute? Arambwira ati abantu bo mu isi, iyo uri umuntu wo hasi uciriritse ushaka kubana n'ukomeye, iyo ushatse kubana n'ukomeye, arambwira ngo hari n'abajya bashaka amaturo bakayatura kugira ngo babane n'abakomeye, kugira ngo bicarane n'abakomeye. Arambwira ati noneho nanjye ngiye kugutuma ku bantu bo mu isi. Arambwira ngo aho ngiye kugutuma ahitambwira ijambo ryanditswe mu migani ahitambwira ijambo ryanditswe mu migani bice 18 ku murongo waho wa 16. Haravuga ngo amaturo y'umuntu amuhesha inzira akamugeza imbere y'abakomeye, Imana nitugirire neza. Amaturo y'umuntu amuhesha inzira akamugeza imbere y'abakomeye. Arambwira ngo rero uzambariza abantu ngo mbese bari kwitura iki? Yarambwiye ngo mvuze amaturo ngo wagira ngo ni yayandi yo mu rusengero, wagira ngo ni yayandi batura mu rusengero, ngo nayo ni ngombwa arakenewe, ngo ariko amaturo uzambariza abantu ngo bari kwitura Uwiteka iki? Amaturo y'umuntu rero ibyo umuntu ari gukora nibyo bigiye kumuhesha inzira agiye kunyuramo. Amaturo y'umuntu yarambwiye ngo Imana yakoreye abantu ibintu byiza, ariko abantu bari kwitura Imana ibintu bibi, abantu bakabije gukora ibintu bibi, abantu bakabije gukora ibyaha, abantu bakabije kuba ibyigenge. Arambwira ngo bwira abantu ko amaturo y'umuntu ariyo ko agiye kumuhesha inzira agiye kunyuramo, kandi iyo nzira agiye kunyuramo agiye kumwicazanya n'abakomeye. Arambwira ngo uriya muntu watashye rero buriya agiye kwicarana n'abakomeye, agiye kwicarana n'abakerubi, agiye kwicarana n'Imana, agiye kwicarana n'abamarayika. Arambwira ngo bariya bamwakiriye bagiye kumujyana kumwicazanya n'abakomeye. Arambwira ngo uzabwira abantu ngo mbese amaturo muri gutura ni amaturo ameze gute? Muri kwitura Imana iki? Arambwira ngo abantu bituye Imana ibibi, abantu bituye Imana inzangano, abantu bituye Imana kudahuza, abantu bituye Imana urugomo. Imana ibabajwe n'uko abantu bari kuyitura ibibi.
arangira ngo uzabaza abantu ngo ni iki kiri gutuma mwitura Imana ibibi kandi yarabituye ibyiza. Imana irashaka rero ko abantu bitura Imana ibyiza. Inzira rero ugiye kunyuramo amaturo uri gutura ibikorwa byawe uri gukora nibyo bigiye kuguhesha kwicarana n'abakomeye. Abo bakomeye ni bande? Erega nuriya mupagani yarambwiye ngo uriya mupagani nawe afite ibyari gukora ari gukorera uwamutumye kubikora. Ubwo ni ukomeye wiwe ari gukorera, agiye kwicarana n'ukomeye wiwe niwe Lusofero. Imana nitugirire neza, Imana nidutabare. Rero arambwira ngo uzinginga abantu ubabwire ngo abantu nibahindukire biture Imana ibyiza, bareke kwitura Imana ibibi, kuko buri muntu wese ibyari gukora nibyo bigiye kumuhesha inzira agiye kunyuramo. Imana nitugirire neza. Yarakomeje rero arambwira ngo saho bigarukiye gusa, ntabwo araho bigarukiye gusa, ibintu biracyakomeje. Arambwira ngo Imana izahana abantu. Yarambwiye ngo Imana igiye guhana abantu. Kubera iki? Kubera iki Imana igiye guhana abantu? Imana igiye guhana abantu kubera ubugome n'urugomo, niko yambwiye ngo nzabwira abantu. Arambwira ngo uragenda usome Yesaya ibice byaho 13. Yesaya 13 niho tugiye gusoma, ku murongo waho wa 11. Ku murongo waho wa 11 niho tugiye gusoma. Arambwira ngo Imana igiye guhana abantu kubera iki? Kubera ibyaha. Haravuga ngo nzahana abisi mbahora ibyo bakoze bibi n'abanyabyaha, nzabahana mbahora gukiranirwa kwabo, nzamaraho ubwibone bwabibone n'agasuzuguro k'abanyagitinyiro, nzagacisha bugufi. Imana itugirire neza. Arambwira ngo Imana igiye guhana kandi ihana abanyabyaha bo ku isi aho uri hose, haba mu bindi bihugu, ariko ibyo uri gukora byose Imana arambwiye ngo igiye guhana abanyabyaha, ibahora ibyaha byabo, ibahora ibikorwa byabo, abibone n'abanyagasuzuguro bigize abanyagitinyiro, abo bose Imana igiye kubacisha bugufiya. Niko marayika twari turi kumwe yambwiye ngo nzatambutse iri tangazo ndibwira abantu, buri muntu wese ahantu ari ahindura ibikorwa byiwe, abafite imitima y'ubugome bayireke, abafite imitima y'agasuzuguro bayireke, abafite imitima yo kwishyira hejuru no kwikakaza bayireke, kuko Imana yo izahana abanyabyaha bari gukora ibyaha bo mu isi. Imana nitubabarire. Rero ntabwo twatinze, twaragiye. Arambwira ngo tujye mu byahishuwe. Mu byahishuwe ibice byaho ni ibice bitatu n'umurongo waho wa 20. Arambwira ngo uyu munsi wa none Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi, iracyakeneye abantu baza bayisanga kugira ngo ibababarire. Byahishuwe ibice bitatu n'umurongo waho wa 20. Murongo wa 20 haravuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanje agakingura nzinjiriwe dusangire, unesha nzamuha kwicarana nanje ku ntebe yanje y'ubwami, nk'uko nanje nanesheje nkicarana na data ku ntebe ye. Imana nitugirire neza. Arambwira ngo Anatori, genda ubwire abantu ko Imana ari urukundo kandi Imana ari imbabazi. Iracyafite imbabazi, impuhwe n'imbabazi byo kugirira abantu b'isi, kugira ngo buri wese ave mu byarimo, ahindukirire Imana, ave mu bugome, ave mu kwiyemera, ave mu kintu cyose cyamubase, ave mu busambanya, ave mu businzi, ubundi yegere Imana, kuko Imana ihagaze ku rugi gukomanga ku mutima kugira ngo umuntu wese akingure, Imana yinjire ikorane nawe. Imana nitugirire neza. Arambwira ngo hari abandi bantu bafite ibibazo by'uko bagiye bagirirwa nabi. Yarambwiye ngo Imana ireba byose. Hari abantu bamaze iminsi bafite ibibazo by'imanza, ntabwo nzi aho bari, sinzi aho uri wowe ufite urubanza, ariko Imana yarambwiye ngo nkubwire ngo igiye kuza kukuburanira wowe ufite ikibazo cy'urubanza, wenda barakurenganije, wenda
hari ibyo bagutwaye uyu munsi wa none ufite ikibazo cy'urubanza Imana yarambiye nkubwire ngo igiye kuza kukuburanira kuko yaburaniye abakobwa ba Servoate niko yambwiye arambira ngo ibyo byo biri mu kubara ibice 27 ku murongo wawo wa mbere kugeza ku murongo wa 11 ntabwo yabisobanuye yarambiye gusa ngo uzabwire abantu bafite urubanza bafite imanza bamaze igihe hari abantu bafite ibibazo babuze uwabavuganira babuze akepfo karuguru ariko marayika arambiye ngo uzabwire abo bantu ko Imana ije kubaburanira hari abantu babuze agaciro bate agaciro marayika arambiye ngo genda ubwire abo ngabo ngo bamaze iminsi bari kurira ngo ariko Imana igiye kuza kubaburanira ibahoza marira wowe rero ahantu uri hose Imana igiye kuza kukuburanira kuko yaburaniye abakobwa ba Servoate niko nabibonye niko nabo nabonye aho hantu havuga ni urubanza abakobwa ba Servoate bajyanye barushyira Mose baramubwira ngo uraduha gakondo uraduhesha gakondo muri bene wacu papa yapfuye azize ibyaha bye ntabwo yabyaye umuhungu ntabwo tuzi neza niba izina rye ritazibuka kubera ko yabyaye abakobwa gusa mushobora kubisoma mukabireba ariko marayika twari turi kumwe yarambiye ngo mbwira abantu bafite impagarara zo mu mutima bamaze igihe bari kurira badafite uwabavugira badafite uwabarenganura Imana yumvishe kurira kwabo Imana yumvishe amaganya yabo igiye kuza kubaburanira inzira zacami kuburanira ntuzimbaze ariko ngerambwe ngo Imana ije kuburanira abo bantu kuko yumvishe gutaka kwabo arongera arambira ngo hari abantu bamaze iminsi bari gusenga ngo ariko bamaze igihe kirekire basenga abo nabo yarambwiye ngo mbabwire ngo ntabwo Imana igikererwa kandi suko ibyo basengeye itabyumvishe yarabyumvishe buri muntu n'ikibazo kiwamaze iminsi ari gusengera Imana igiye kuza kumwiyereka nubwo uri kubona ko byatinze ukaba uri kubona ko bimaze igihe kirekire ubisengera ariko yarambwiye ngo ntabwo Imana igikererwa ikindi ngo yishubije ikintu cyose ishubije kiza ari gishyashya ntabwo kiza gikererewe ibyo mubyakire n'ubutumwa bwanyu nahawe nk'abantu batuye ku isi yose mugomba kwakira aho uri hose n'ikibazo cyawe ni wowe ukizi ni wowe uzukuri gukora ni wowe ibyo uri kwitura Imana ariko Imana marayika arambiye ngo nkubwire ngo gerageza uhindure dore ahagaze ku rugi kugira ngo akomange wumve na ukingure kuko arashaka gukorera muri wowe kandi arashaka kuzicarana n'abakomeye ndashaka kuzamanuka ugikuzimu arashaka kuzazamuka ujya hera Imana nitugirire neza turagushimiye Mana yacu iri mu ijuru turagushimiye kugira neza kwawe ndagushimiye kuko ariwe wampaye ibingi bingo mbitambutse kugira ngo abantu babyumve rero muri uyu mugoroba ndagushimiye kuko buri wese ahari agiye gutega amatwi akumva icyo ushaka kuri we kandi akagikora kugira ngo utabare ubugingo bwe urakoze urakarama rero nsengeye buri wese wumviye message uzumviye message anda zabari uzamushyigikira umusobanurire kuruta uko ngewe mbivuze urakoze urakarama kubyumvishe mbisenze mu izina ryera rya Yesu Amen. Ntago nduye rusinzi uri iminsi ndi Kigali kandi ahantu ntuye hegeranye na Rusororo ni muri Rusororo noneho yarambyukije mbona ko tugiye ku marimbi ya Rusororo tugeze Rusororo ku marimbi nibwo yambwiye ngo Anatoli aha hantu hari abantu benshi baharyamye baharuhukiye arambwira ngo abakomeye n'aboroheje baraha hantu ariko arambwira ngo hari abantu uyu munsi wa none bakiyumvamo ko bakomeye ndagira ngo ngutume ku bantu bose biyumvamo ko bakomeye ndagira ngo ngutume ku bantu bose biyumvamo ko boroheje arambwira ati abo bantu rero bose ngiye kugutumaho rindira mukanya hari icyo ugiye kubona nagiye kubona mbona ko haje korari ubwo duhagaza aho hafi ya marimbi mbega iruhande rw'amarimbi Rusororo mbona ko haje korari iyo korari ntaho ndigera mbona korari mu Rwanda maze kwazunguruka nagiye ngera hirya no hino ariko ntaho ndigera mbona iyo korari iyo korari yari yiteguye ifite ibikoresho byiza kandi ari korari nziza ari korari ntabwo ndigera nyibona iyo korari arambira ngo iri ya korari igiza hano
ije kwakira umuntu umwe witwa umukristo watashye. Arambwira ngo mujya muvuga ngo y'umuntu yatashye aba yapfuye, y'umuntu yavuye mu mwuka aba yapfuye. Ariko uwo twatiri kumwe arambwiye ngo abantu bapfa na abapagani, ariko umukristo we arataha, ntabwo umukristo ajya apfa. Iyo yatashye rero iyi korari niyo igiza kumwakira. Kanizere ko mumeze fresh, nizere ko mumeze neza, mushima nyagasani. Icyo bitandukanye mudukurikiye muherereyemo abari mu Rwanda, abari hanze y'u Rwanda, abihugu bitandukanye no kumigabane itandukanye, nizere ko mumeze neza. Abatameze neza mwihangane, gusa mwikomeze kuri nyagasani Yesu cyangwa se Yezu. Biraterwa nuko bivuga musenga Imana ikemura ibyananiranye byose by'amahanga yananiwe, by'imiryango yananiwe, aho waburiye ibisubizo hose wagerageje kubishaka birashoboka ko wabihaburira, ariko mu Mana ntabwo hajyabura igisubizo. Gusaye n'abantu tutazi gutegereza babona byanze kwibwira ko byaheze, nari gutegereza byakunaniye. Senga rero kugira ngo bigende neza kuri screen zacu, mu kubona umugabo tugiye kuganira n'umukozi w'Imana agiye kuduha a message yihutirwa Imana yamushyize ku mutima kugira ngo ayibwire isi yose, cyangwa se abashaka kugandukira no kugandukira no kumvira Imana. Sinzi ikintu biragenda, ariko nashaka kuyiha abantu nyine bamenye kubana n'Imana neza uko bikwiye, bamenye iki bashakaho byose. Reka tumuhe umwanya, tutaza kuvugira muri message cyangwa se tutaza kuvugira mu cyifuzo Imana idushakaho. Reka tumuhe umwanya atubwire, tubahaye umwanya rwose, mwabwira abadukurikiye. Murakoze cyane. Nitwa Ntagora Anatori. Ndi umugabo ndubatse, mfite umugore umwe n'abana 9. Rero nsengera muri ADPR, ndi umukristo nsengera muri ADPR, ndakijijwe. Rero Imana yambaye message ngomba kugeza ku bantu bayo. Nta muntu uriho ku isi utari uw'Imana, abantu bose ni ab'Imana. Kuko nagiye mbivuga muri message zindi zagiye zitambuka, rero navuze ko abantu bagiye bafite impano zigiye zitandukanye, ariko njyewe iyo Imana yampaye ni yuko ndyama nkabona umuntu aza akambwira ngo byuka tugende, nkwereke, nkabona ko ambyukije, nkabona ko tugiye, ariko nubundi ugomba ngisinziriye kabona ko tugiye. Ni muri ubwo buryo rero umuntu yajemo ankomanga harambira ngo byuka tugende, mbona ko tugiye irusororo. Muri iyi minsi ntago ntuye irusinzi, muri iyi minsi ndi Kigali, kandi ahantu ntuye hegeranye na Rusororo, ni muri Rusororo. Noneho yarambyukije mbona ko tugiye ku marimbi ya Rusororo. Tugeze Rusororo ku marimbi, nibwo yambwiye ngo Anatori, aha hantu hari abantu benshi baharyamye baharuhukiye. Arambwira ngo abakomeye n'aboroheje bari aha hantu, ariko arambwira ngo hari abantu uyu munsi wa none bakiyumvamo ko bakomeye. Ndagira ngo ngutume ku bantu bose biyumvamo ko bakomeye, ndagira ngo ngutume ku bantu bose biyumvamo ko boroheje. Arambwira ati abo bantu rero bose ngiye kugutumaho, rindira mu kanya hari icyo ugiye kubona. Nagiye kubona mbona ko haje korari, ubwo duhagaze aho hafi y'amarimbi, mbega iruhande rw'amarimbi Rusororo, mbona ko haje korari. Iyo korari ntaho ndigera mbona korari mu Rwanda, maze kwazunguruka nagiye ngera hirya no hino, ariko ntaho ndigera mbona iyo korari. Iyo korari yari yiteguye ifite ibikoresho byiza, kandi ari korari nziza, ariko korari ntabwo ndigera nyibona. Iyo korari arambwira ngo iriya korari igiza hano ije kwakira umuntu umwe witwa umukristo watashye. Arambwira ngo mujya muvuga ngo y'umuntu yatashye aba yapfuye, y'umuntu yavuye mu mwuka aba yapfuye. Ariko uwo twatiri kumwe arambwiye ngo abantu bapfa na abapagani, ariko umukristo we arataha, ntabwo umukristo ajya apfa.
iyo yatashye rero iyi korali niyo igiza kumwakira. Nagiye kumva numva ya korali iteye indirimbo iraririmba, ikimara gutera indirimbo iririmba ngiye kubona monako bazanye umuntu nyine watashye, mbona ko haje abantu bazanye umurambo bararirimbye, baririmba indirimbo, iyo ndirimbo ntaho ndigera nyumva. Bakiriye uwo muntu bararirimba, muri kwa kuririmba kwabo nkajya numva aho turi hari gutigita. Noneho ngiye kumva numva arambwiye ati rero bariya bashiriweho kugira ngo bakire umuntu, aba nibo bashinzwe kwakira umukristo watashye, kandi ntibamwakira hano gusa, buriya baje kumwakira hano ariko barajya no kumwakira ahandi. Ariko umupagani wapfuye we ntabwo iyi korali igiza kumwakira, ahubwo haba hatuje. Ati nubwo wakumva bari kuririmba ariko buriya haba hatuje, ntabwo iyi korali ihahinguka. Rero arambwira ngo ngiye kugutuma ku bantu, ndabagutumaho gute? Arambwira ati abantu bo mu isi, iyo uri umuntu wo hasi uciriritse ushaka kubana n'ukomeye, iyo ushatse kubana n'ukomeye, arambwira ngo hari n'abajya bashaka amaturo bakayatura kugira ngo babane n'abakomeye, kugira ngo bicarane n'abakomeye. Arambwira ati noneho nanjye ngiye kugutuma ku bantu bo mu isi. Arambwira ngo aho ngiye kugutuma ahitambwira ijambo ryanditswe mu migani ahitambwira ijambo ryanditswe mu migani bice 18 ku murongo waho wa 16. Haravuga ngo amaturo y'umuntu amuhesha inzira akamugeza imbere y'abakomeye, Imana nitugirire neza. Amaturo y'umuntu amuhesha inzira akamugeza imbere y'abakomeye. Arambwira ngo rero uzambariza abantu ngo mbese bari kwitura iki? Yarambwiye ngo mvuze amaturo ngo wagira ngo ni ya yandi yo mu rusengero, wagira ngo ni ya yandi batura mu rusengero, ngo nayo ni ngombwa arakenewe, ngo ariko amaturo uzambariza abantu ngo bari kwitura Uwiteka iki? Amaturo y'umuntu rero ibyo umuntu ari gukora nibyo bigiye kumuhesha inzira agiye kunyuramo. Amaturo y'umuntu yarambwiye ngo Imana yakoreye abantu ibintu byiza, ariko abantu bari kwitura Imana ibintu bibi, abantu bakabije gukora ibintu bibi, abantu bakabije gukora ibyaha, abantu bakabije kuba ibyigenge. Arambwira ngo bwira abantu ko amaturo y'umuntu ariyo ko agiye kumuhesha inzira agiye kunyuramo, kandi iyo nzira agiye kunyuramo agiye kumwicazanya n'abakomeye. Arambwira ngo uriya muntu watashye rero buriya agiye kwicarana n'abakomeye, agiye kwicarana n'abakerubi, agiye kwicarana n'Imana, agiye kwicarana n'abamarayika. Arambwira ngo bariya bamwakiriye bagiye kumujyana kumwicazanya n'abakomeye. Arambwira ngo uzabwira abantu ngo mbese amaturo muri gutura na amaturo ameze gute, muri kwitura Imana iki? Arambwira ngo abantu bituye Imana ibibi, abantu bituye Imana inzangano, abantu bituye Imana kudahuza, abantu bituye Imana urugomo. Imana ibabajwe nuko abantu bari kuyitura ibibi. Arambwira ngo uzabaze abantu ngo ni iki kiri gutuma mwitura Imana ibibi kandi yarabituye ibyiza? Imana irashaka rero ko abantu bitura Imana ibyiza. Inzira rero ugiye kunyuramo, amaturo uri gutura, ibikorwa byawe uri gukora, nibyo bigiye kuguhesha kwicarana n'abakomeye. Abo bakomeye ni bande? Eregana uriya mupagani yarambwiye ngo uriya mupagani nawe afite ibyo ari gukora, ari gukorera uwamutumye kubikora. Ubwo ni ukomeye wiwe ari gukorera, agiye kwicarana n'ukomeye wiwe, niwe Lusofero. Imana nitugirire neza, Imana nidutabare. Rero arambwira ngo uzinginga abantu ubabwire ngo abantu nibahindukire biture Imana ibyiza, bareke kwitura Imana ibibi, kuko buri muntu wese ibyari gukora nibyo bigiye kumuhesha inzira agiye kunyuramo. Imana nitugirire neza. Yarakomeje rero arambwira ngo saho bigarukiye gusa, ntabwo araho bigarukiye gusa, ibintu biracyakomeje. Arambwira ngo Imana izahana abantu. Yarambwiye ngo Imana igiye guhana abantu. Kubera iki? Kubera iki Imana igiye guhana abantu? Imana igiye guhana abantu kubera ubugome n'urugomo, niko yambwiye ngo nzabwira abantu. Arambwira ngo uragenda usome Yesaya ibice byaho 13. Yesaya 13 niho tugiye gusoma ku murongo waho wa 11. Ku murongo waho wa 11 niho tugiye gusoma. Arambwira ngo Imana igiye guhana abantu kubera iki? Kubera ibyaha.
haravuga ngo nzahana abisi mbahora ibyo bakoze bibi n'abanyabyaha nzabahana mbahora gukiranirwa kwabo nzamaraho ubwibone bwabibone n'agasuzuguro k'abanyagitinyiro nzagacisha bugufi Imana itugirire neza. Arambwira ngo Imana igiye guhana kandi ihana abanyabyaha bo ku isi aho uri hose, haba mu bindi bihugu, ariko ibyo uri gukora byose Imana arambwiye ngo igiye guhana abanyabyaha, ibahora ibyaha byabo, ibahora ibikorwa byabo, abibone n'abanyagasuzuguro bigize abanyagitinyiro, abo bose Imana igiye kubacisha bugufiya. Niko marayika twari turi kumwe yambwiye ngo nzatambutse iri tangazo ndibwira abantu, buri muntu wese ahantu ari ahindura ibikorwa byiwe, abafite imitima y'ubugome bayireke, abafite imitima y'agasuzuguro bayireke, abafite imitima yo kwishyira hejuru no kwikakaza bayireke, kuko Imana yo izahana abanyabyaha bari gukora ibyaha bo mu isi. Imana nitubabarire. Rero ntabwo twatinze, twaragiye arambwira ngo tugende tujye mu byahishuwe. Mu byahishuwe ibice byaho ni ibice bitatu n'umurongo waho wa 20. Arambwira ngo uyu munsi wa none Imana iracyicaye ku ntebe y'imbabazi, iracyakeneye abantu baza bayisanga kugira ngo ibababarire. Byahishuwe ibice bitatu n'umurongo waho wa 20. Murongo wa 20 haravuga ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga, umuntu niyumva ijwi ryanje agakingura nzinjiriwe dusangire, unesha nzamuha kwicarana nanje ku ntebe yanje y'ubwami, nkuko nanje nanesheje nkicarana na data ku ntebe ye. Imana nitugirire neza. Arambwira ngo Anatori, genda ubwire abantu ko Imana ari urukundo kandi Imana ari imbabazi. Iracyafite imbabazi, impuhwe n'imbabazi byo kugirira abantu b'isi, kugira ngo buri wese ave mu byarimo, ahindukirire Imana, ave mu bugome, ave mu kwiyemera, ave mu kintu cyose cyamubase, ave mu busambanya, ave mu businzi, ubundi yegere Imana, kuko Imana ihagaze ku rugiri gukomanga ku mutima kugira ngo umuntu wese akingure, Imana yinjire ikorane nawe. Imana nitugirire neza. Arambwira ngo hari abandi bantu bafite ibibazo by'uko bagiye bagirirwa nabi. Yarambwiye ngo Imana ireba byose. Hari abantu bamaze iminsi bafite ibibazo by'imanza, ntabwo nzi aho bari, sinzi aho uri wowe ufite urubanza, ariko Imana yarambwiye ngo nkubwire ngo igiye kuza kukuburanira wowe ufite ikibazo cy'urubanza, wenda barakurenganije, wenda hari ibyo bagutwaye. Uyu munsi wa none wowe ufite ikibazo cy'urubanza, Imana yarambwiye nkubwire ngo igiye kuza kukuburanira, kuko yaburaniye abakobwa ba Serevuwate. Niko yambwiye, arambwira ngo ibyo byo biri mu kubara ibice 27 ku murongo wawo wa mbere kugeza ku murongo wa 11. Ntabwo yabisobanuye, arambwiye gusa ngo uzabwira abantu bafite urubanza, bafite imanza, bamaze igihe, hari abantu bafite ibibazo, babuze uwabavuganira, babuze akepfo karuguru, ariko marayika arambwiye ngo uzabwira abo bantu ko Imana ije kubaburanira. Hari abantu babuze agaciro, bate agaciro, marayika arambwiye ngo genda ubwira abo ngabo ngo bamaze iminsi bari kurira ngo ariko Imana igiye kuza kubaburanira, ibahoza amarira. Wowe rero ahantu uri hose Imana igiye kuza kukuburanira, kuko yaburaniye abakobwa ba Serevuwate. Niko nabibonye, niko nabonye aho hantu havuga n'urubanza abakobwa ba Serevuwate bajyanye barushyira Mose, baramubwira ngo uraduha gakondo, uraduhesha gakondo muri bene wacu, papa yapfuye azize ibyaha bye, ntabwo yabyaye umuhungu, ntabwo tuzi neza niba izina rye ritazibuka kubera ko yabyaye abakobwa gusa. Mushobora kubisoma mukabireba, ariko marayika twari turi kumwe yarambwiye ngo mbwira abantu bafite impagarara zo mu mutima, bamaze igihe bari kurira, badafite uwabavugira, badafite uwabarenganura, Imana yumvishe kurira kwabo, Imana yumvishe amaganya yabo.
igiye kuza kubaburanira inziri zacami kuburanira ntuzimbaze ariko ngiye ramwe ngo Imana ije kuburanira abo bantu kuko yumvise gutaka kwabo arongera arambira ngo harabantu bamaze iminsi bari gusenga ngo ariko bamaze igihe kirekire basenga abo nabo yarambiye ngo mbabwire ngo ntabwo Imana igikererwa kandi suko ibyo basengeye itabyumvise yarabyumvise buri muntu n'ikibazo kiwamaze iminsi ari gusengera Imana igiye kuza kumwiyereka nubwo uri kubona ko byatinze ukaba uri kubona ko bimaze igihe kirekire ubisengera ariko yarambiye ngo ntabwo Imana igikererwa ikindi ngo yishubije ikintu cyose ishubije kiza ari gishyashya ntabwo kiza gikererewe ibyo mu byakire n'ubutumwa bwanyu nahawe nk'abantu batuye ku isi yose mugomba kwakira aho uri hose n'ikibazo cyawe niwe ukizi niwe uzukuri gukora niwe uzi ibyo uri kwitura Imana ariko Imana marayika arambiye ngo nkubwire ngo gerageze uhindure dore ahagaze ku rugi kugira ngo akomange wumve na ukingure kuko arashaka gukorera muri wowe kandi arashaka kuzicarana n'abakomeye ndashaka kuzamanuka ugikuzimu arashaka kuzazamuka ujya hera Imana nitugirire neza turagushimiye Imana yacu iri mu ijuru turagushimiye kugira neza kwawe ndagushimiye kuko ariwe wampaye ibingi bingo mbitambutse kugira ngo abantu babyumve rero muri uyu mugoroba ndagushimiye kuko buri wese ahari agiye gutega amatwi akumva icyo ushaka kuri we kandi akagikora kugira ngo utabare ubugingo bwe urakoze urakarama rero nsengeye buri wese wumviye message uzumviye message andazaba ari uzamushyigikira umusobanurire kuruta uko ngewe mbivuze urakoze urakarama kubyumvishe mbisenze mu izina rya Yesu amen.